riri maso isinzi kumanywa we kumanywa izuba ntiriza kwica nijoro ukwezi tuza guti kumanywa izuba umva isezerano ry'abera nijoro ukwezi tuza guti kumanywa we kumanywa izuba ntiriza kwica nijoro ukwezi tuza guti ugenda we kumanywa izuba ntiriza mbega isezerano ry'abera nijoro ukwezi tuza gutinya. Haleluya. Ntidufite gutinya habe na gato kuko ubuzima bwacu muri we haba mu byaha no mu makuba aturindisha imbabazi agira katuzamura icyubahiro cy'Imana kuba turiho n'ubuntu bwayo kuba turiho n'urukundo rwa Yesu kuba turiho n'ubuntu bwayo kuba turiho n'urukundo rwa Yesu kuba turiho n'ubuntu bwayo kuba turiho n'urukundo rwa Yesu. Mbega mwamfasha tugaha Imana icyubahiro. Haleluya. Reka munyemerere twakire sheri wanjye madamu nagusuhuza iteraniro ry'abera. Amen. Wambaye neza urasa neza. Amen. Bwana asifiwe. Ujye munanirwa kubwira abagore banyu neza ni kazi yako. Harabambonye bwa mbere bazamura ibiganza niba umbonye bwa mbere. Ushobora kuba arambonye YouTube ariko ukamumbonye bwa mbere hano zamura ikiganza cyawe. Ndabizi ndava hano wankunze cyane. Nukuri kwiya Mungu. Amen. Reka mbabwire gabanya gato DJ. Nugera mu nzu y'Imana ujye ushaka umunezero. Ibyatubabaje hanze ni byinshi. Ibyatukomerekeje turi hanze ni byinshi. Nugera mu nzu y'Imana jya ugerageza ntugaragaze umubabaro wawe. Eco umuhanuzi atajya kuvangirwa atagahinda karakwishe nta nako wifitiye. Jya ugaragaza umunezero uri mu nzu y'Imana. Hanze twarababaye twahuye n'ibikomeretsa imitima yacu, ariko uyu munsi umugabo witwa Yesu, reka mbabwire nta kintu kiryoha nko gutunga Yesu. Amen. Bagabo bari hano, bakobwa basore, abaturuta n'abakiri hasi yacu, nta kintu kiryoha nabonye kuri iyi si nko gutunga Yesu mu mutima wawe. Umugabo wawe wagushatse yaguta ariko Yesu akakuramira. Umugore wawe yakuta ariko Yesu akakubwira ngo ndi kumwe nawe. Intambara zose uzahura nazo mu mateka y'ubuzima bwawe, uzemera ibintu byose utunze ufite bikuveho, ariko uzasigarana umugabo witwa Yesu. Iyo usigaranye Yesu abantu baragenda, Yesu akakuzanira abandi. Inshuti twari dufite 2019 ntabwo uyu munsi arizo tugifite. Imana yagiye izirukana igenda ituzanira izindi zidufata amaboko. Hari abantu mubana mu buzima bakagutindana bakagukerereza bakica amahirwe yawe. Abantu babona mugendana bati yarakize ibye byarasobanutse, bagize icyo bamumarira ntacyo bakumariye. Abo bantu uyu munsi barakurekura. Imana ikuzanira abantu bafite aho bashobora kuzakugeza. Hari abantu tubana nabo ukaburara wamuhamagara Yesu alo wambabariye ukanguza 5 ati nanjye merewe nabi. Ubundi iyo nshuti kumariye iki? Kuba turiho n'ubuntu bwayo, kuba turiho n'urukundo rwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe, tuzamura icyubahiro cy'Imana. Mubwire ngo ambara umukandara tugiye kugenda.
ambara iyi ndege igiye kuguruka niko bigenda. Ambara umukandara. Ubu ndabizi umuriro ugiye kwaka mu izina rya nde. Tugiye kwatsa umuriro dutwika abazimu n'abazimukazi n'abuzukuruza b'abazimu na ba nyina wabo na ba sekuruza. Muhereze ikiganza umubwire ngo uyu munsi ni finali y'ibikubabaza. Ni nkawe nahaguruka nkabwira abantu batatu kababwira ngo nyitegereze kuko ejo tuzongera guhura Imana yahinduye amateka yanyu. Shirame gisiri bashaka. Nyitegereze kuko ejo tuzongera guhura Imana yahinduye amateka yanjye. Zamura haleluya. Aya ya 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 ya. Pera. Ya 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 ya. Abandi Imana yahaye amaguru. Muhaguruke duhereze Imana icyubahiro cyo gusirimbira Imana. Niturangiza twinjire mu mwanya batuzanye. Uri Imana nyiribihewe. Ni wowe duhanze amaso. Ni wowe soko y'abakwiriye. Abantu bafite amapendo bayafate. Mana icyubahiro ni icyawe. Ole asaria. Kungoma kungoma ari kungoma. Kungoma yaranesheje. Urupfu yarubize bunguri. Umwami Yesu. Oh kungoma kungoma ari kungoma. Kungoma yaranesheje. Urupfu yarubize bunguri. Beri abari Yesu ari kungoma. Say abari. Oh yes yangoria. Satani mwuka twishime hejuru. Yesu wacu yaranesheje. Kungoma ari kungoma we. Kungoma kungoma yaranesheje. Urupfu yarubize umwami Yesu ari kungoma. Kungoma kungoma ari kungoma. Kungoma kungoma urupfu yarubize
tuzamura ibiganza byacu. Zamura ibiganza byawe. Hallelujah. Zamura ibiganza byawe. Sema haleluya. Twongere haleluya. Twongere haleluya. Yego. Ndi gusirimba hari ikintu Imana imbwiye. Irambwiye ngo buri muntu wese wakandagiye muri iri teraniro, Imana igiye gukora ikintu kimenyekanisha ko yaje gusenga. Umva, fata uwo muntu mu kiganza, mufate mu kiganza, umumbarize ngo hari ibintu byari biguteye ubwoba imbere yawe, akubwiye ko bihari, mubwire ngo mubireke, Yesu yaje kubikura imbere yawe. Izo ntambara Yesu yaje ku zamura. Haleluya. Hari ibintu, umva, hari ibintu Imana igomba gukora abanzi bacu bahari, ikaguhereza urubyaro abarozi bahari, ikaguhereza akazi abakuziritse bahari. Ayiwe Mana we. Ntabwo babwibihe, humura humura, Yesu ari ku ngoma. Nubwo bitameze neza, nubwo bitameze neza, none ejo bikagenda. Ntabwo babwibihe, humura humura, Yesu ari ku ngoma. Oya, ntabwo ari Nyabugogo, nta nubwo ari muri perezidansi, ahubwo ngo ari hehe? Ariko mbariza umuntu muri kumwe ngo Yesu nawe arakuryohera. Mujye kwicara, reka mujye kwicara.